Ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Iki uyu munsi turagikorera mu majyepfo y'u Rwanda. Turi mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RABU ahazwi nk'irubona. Tugiye kurebera hamwe ubushakashatsi bukorwa ku gihingwa cy'ibijumba. Turaganira n'inzobere mu gutegura no kubona imbuto nziza ikwiriye kandi itanga umusaruro y'ibijumba. Turaganira na Rukundo Placide, umushakashatsi kuri iki gihingwa, hanyuma atubwire byinshi bigendanye no kubona imbuto nziza igizweho ku gihingwa cy'ibijumba. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV, nge ndi Fulgence Akizuwera. Bahayikaze. Kugeza ubu ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda RABU kivuga ko muri iyi sezo hateganyijwe guhingwa ibijumba kuri hegitari zigera kuri 900. N'ubuso butari buto. Nanone ukurikije inzitizi ziba mu guhunika no kugeza ku masoko umusaruro w'ibijumba. Ariko ngo birakenewe kandi bifatiye runini abaturage, yaba abatuye mu byaro hakorerwa cyane ubu buhinzi, ndetse no mu mijyi ngo hari umubare munini w'abakenera ibijumba. Ariko se iki gihingwa cyitabwaho mu gushaka imbuto nk'uko n'ibindi bishyirwaho imbaraga? Duhita Placide Rukundo, inzobere mu bushakashatsi ku binyabijumba, arasobanura byinshi kuri iki gihingwa. Ati nta gihingwa kidakorerwa ubushakashatsi kugira ngo haboneke imbuto nshya isimbura ishaje. Umva uko bisobanura n'impamvu hagomba gukorwa imbuto nshyashya turi mu bijumba. Nitwa Rukundo Placide, nkaba ndi umushakashatsi mu gukora imbuto z'ibihingwa nshyashya mu kigo cy'ubushakashatsi cy'ubuhinzi n'ubworozi. Nkaba mfite n'impamyabushobozi y'ikirenga mu bintu nakoze ku gihingwa cy'ibijumba, mu gukora imbuto zihanganira izuba, plant breeding for drought resistance. Igihingwa cy'ibijumba noneho ari nacyo turiho kuri ubu ngubu, turagira ngo tubwire se nabyo bisaba ubushakashatsi bunini kugira ngo habashe kuboneka imbuto y'ibijumba abaturage bashobora guhinga? Igihingwa cyose kibaho ku isi cyose gisaba ubushakashatsi kugira ngo habashe kuboneka imbuto nshyashya ishobora gusimbura izari ziriho. Nicyo gituma igihingwa cy'ibijumba nacyo kugira ngo imbuto abakurambere bacu bahingaga zibashe kuba zabona zisimbura, ubushakashatsi ni ngombwa. Ni ngombwa cyane, ahubwo buranakirwa cyane kuko ni igihingwa gikenera buri gihe guhora gihindurwa, imbuto zihora zihindurwa kubera ibyo nakwita stress cyangwa ihindagurika ry'ikirere n'indwara nshyashya zigenda zivuka. Tuba dukeneye imbuto nshyashya zigomba gusimbura iziriho kugira ngo umusaruro ukomeze wiyongere. Ibijumba ni kimwe mu bihingwa abaturage bahinze igihe kinini. Hashobora kuba mu baturage harimo imbuto zashaje ku buryo zagakwiriye no kuba batakizikoresha? Iyo urebye muri iki gihe uko ibintu bimeze, ibijumba byatangiye guhingwa kera cyane. Bavuga ko ibijumba byaje mu Rwanda bizanywe ku gitero cya Rwabugiri bivuye mu Bunyoro mu Bugande. Urumva imbuto nk'iyo iki gihe bazanye muri 1980 kugeza uyu munsi ntabwo yabikiriho. Ni ukuvuga ko rero uko imyaka yagiye igenda hari imbuto nyinshi zagiye zigenda ziza n'abashakashatsi bazikoraho. Mu giturage koko hashobora kuba harimo imbuto abaturage bahinze igihe kirekire zishaje zikeneye gusimburwa, n'ubwo ubushakashatsi bwagiye bushyiramo izindi, ariko harimo nemeza ko harimo izishaje zigomba gusimburwa. Hari uburyo abahinzi batuburamo imigozi nk'uko babyita, bavuga imbuto y'ibijumba ikaba nyinshi. Ariko se kubw'inzobere muri iki gihingwa, ubundi bijumba bitugurwa gute? Dr. Rukundo Placide avuga ko abahinzi bakwiriye gufata imbuto mu kigo cy'igihugu cy'ubushakashatsi ku bihingwa, kuko ngo iyo bitubuye mu buryo busanzwe usanga hanini iyi mbuto iba yaramaze gufatwa n'uburwayi, ndetse bakabukwirakwiza mu mirima uko bayitera kenshi, ngo nibwo indwara rero zigenda ziyongera mu bijumba. Ubundi muri rusange
hari gutubura gutubura imbuto no gufata ukaba ufite nk'umugozi umwe ukawukatamo ingeri nyinshi cyane ukazitera mu murima bityo ukabona imbuto nyinshi buri mugozi uteye umugozi umwe ushaka guha uteye nk'umugozi umwe urabona nk'uyu nguyu uteye ubona nk'uyu nguyu nk'uyu urawureba ubutukase dushobora kuwukata iyo umuhinzi agiye kuwutera iyo umuhinzi agiye kuwutera urabubona ashobora kuvanamo ingeri urabona ko ari ingeri eshatu mvanyemo urazibona ubu ni ukuvuga ko iyi ni nyitera hariya iyi nkayitera hariya n'iyi nkayitera hariya izongera mbone ingeri nongere mbone undi mugozi nk'uyu navanamo ingeri eshatu uko ni byo bita gutubura uko niko gutubura navuga ko gutubura mbere kugira ngo imbuto yiyongere iboneke abaturage ariko sinzi ukuntu babikora mu buryo bwabo busanzwe bagafata imigozi bagatera hari ukabona imigozi yagutse ubwo buryo ntabwo bwabuhagije babikoramo iyo urebye muri rusange uburyo bwo gutubura imigozi abaturage bakora ubundi umuturage ko mu gitondo bakunze gukora nta buryo bwihariye bwo gutubura imigozi bafite icyo bakora bo mu giturage umuntu yahinze umurima w'ibijumba aho yahinze aragenda agasarura yasarura ya migozi akongera akayifata akongera akajya kuyitera mu wundi murima akenshi nibyo abaturage bakunze gukora cyangwa se mu gihe cy'izuba bagafata imigozi yabo bakayimura bakayivana imusozi bakayijyana mu gishanga kugira ngo bayibikemo nabwo irororoka nyine hanyuma bakazabona imbuto niba ujyanyeyo nk'umutwaro ahantu buteye ushobora kuzavanamo imitwaro 20-30 ubu nabwo ukaba utubuye imbuto akenshi abaturage nibyo bakunze gukora twe rero mu kigo cy'ubushakashatsi twararebye ubwo buryo gutura gutyo bw'abaturage akenshi iyo migozi bateye ikunda kurwara kuko hanze hari indwara nyinshi hari ibyonnyi hari n'ibyo nakwita vegiteri zivana indwara hamwe zijyana ahandi iyo uturiye mu murima ziraha bikunze kugaragara cyane akenshi niyo mpamvu twewe tubwira abantu ko bagomba kuza gufata imbuto iyo batangiriraho bakayivana mu kigo cy'ubushakashatsi akenshi murabona nk'izi nyubako dufite izi ni tuzita bazita tano cyangwa zita green house dushyiramo imbuto iri hariya ubona ko yubakiye duteyemo imbere nta kibazo bifite isohokamo abari imbuto idafite uburwayi iyo tuyihaye umuturage akayitangiriraho abatangiriye ku mbuto nziza idafite uburwayi akaba ashobora kuyihinga igihe nk'inshuro nk'eshanu zitararwara ariko ni byiza ko nyuma y'inshuro zigera kuri eshanu yagombye kugaruka akongera agafata imbuto nshyashya zidafite uburwayi kuko izo hanze ziba zatangiye kugenda zandura kandi uko zandura zigenda zandura cyane cyane dukunda indwara zigaragara cyane mu bijumba ni indwara ziterwa na virusi uko ugenda utera imbuto inshuro nyinshi niko virusi igenda izo bita viral particles zigenda ziba nyinshi ziyakimira mu gihingwa hanyuma bityo ugazasanga umusaruro ugenda ugabanuka nk'urugero naguha urabona nk'uyu mugozi urabona uwo mugozi ukuntu umeze nk'uyu nguyu ufite ikibazo nk'uyu urarwaye bihita bigaragara ubu ni ukuvuga ko iyi ni virusi yatangiye kuzamo ubu bihita bigaragara nk'uyu nguyu ni ukuwuranda tukawuvanamo nk'undi dushobora kuba umuturage ariko iyo urebye nk'indi ukareba nk'uyu nguyu urabona ko ukura neza utandukanye n'uyu nguyu bayitereye rimwe ariko urebe uko ungana wose tuwuvanyemo ariko urebe n'uyu nguyu uko ungana urabona ko bitandukanye nta kibazo ntushobora kwanduza indi biri kumwe akenshi nk'uyu mugozi urabona ko ugaragaza uburwayi ubu ngubu bagomba gucamo bakagenda tuyirandura tuyijugunya kuko uburwayi buva ahangaha bushobora kuva ahangaha bukava ahangaha bujyanywe na n'izo bita vegiteri zikayivanaho zikaba zakwanduza undi mugozi utarwaye vegiteri ni ukuvuga udukoko inyoni biki oya ku migozi ni vegiteri ubu ni insekite bazita aphids zivana ziraba ziri sipesifike buri virusi ifite sipesifisite ya aphids ishobora kuyivana ahangaha ikayijyana hariya nyuma yo gusobanukirwa na gahunda yo gutubura noneho reka twinjire ku bushakashatsi nyirizina duhita Rukundo Placide hano arasobanura uko imbuto nshyashya iboneka gusa ngo ni urugendo rurerure ariko imbuto ishakwa hakurikijwe iyo abaturage bifuza ni ukuvuga ku makuru baba batanze hanyuma noneho ku bushakashatsi mwebwe imbuto muyishakashaka gute kugira ngo muzavuga ngo tubonye imbuto niyo abaturage bagomba guhinga iyo urebye rero gushaka imbuto uburyo bwo kugira ngo dukore imbuto nshyashya ni process ndende bifata
bifata nabo kwifata urugendo rurerure muri rusange gushaka imbuto bya mbere na mbere tubanza gushaka tubanza kumenya umuturage umuturage akeneye imbuto imeze ite abindi ashobora kuba akeneye imbuto itanga umusaruro wo hejuru icyo tukakimenya ko umuturage agishaka wenda ashobora kuba ashaka imbuto yihanganira uburwayi icyo ni ikindi wenda ashaka imbuto muraza ibijumba ikijumba gifite amafufu n'ikijumba cy'amazi biratandukanye nawe wenda wahitamo nkubajije icyo wahitamo ni ikihe nawe wambwira wenda icyo ushaka cy'amafufu cyangwa ushaka cy'amazi ariko tubanza gushaka kumenya umuturage akeneye ikijumba kimeze gute wo bita end user ashobora kuba ari n'umuturage niba twubatse uruganda wenda ruzakora amafiriti ruzakenera ibijumba bimeze bite kugira ngo rukore amafiriti y'ibijumba icyo kintu information twa tukayibona iyo tumaze kuyibona iyo ni avuga ko ari nka nk'intambwe ya mbere gato cyane muyimenya gute iyo information oh ni ukugenda tugakora icyo nakwita ikiganiro n'abaturage na kiganiro n'abantu bazakoresha iyo mbuto icyo bita enquête cyangwa survey hanyuma tugafata izo information tukagira tukamenya ibyo abaturage bashaka cyangwa end users cyangwa processors cyangwa ibisoko bishaka iyo tumaze kubona izo information dukoze icyo kiganiro tuzivanamo tukaza noneho tukareba tukavuga duti hakurikiye iki nice cya kabiri ziriya information bampaye niba ari ikintu gifite amafufu niba ari variety bashaka ihanganira uburwayi nayivanahe ako kantu uwo mwihariko nawuvanahe nkaza nkajya noneho muri mu byo tuba dufite stock yacu navuga yamuko dufite babita germplasm noneho nkidentifiyamo nkashakamo iyo dufite ifite amafufu ni iyihe muri iriya ziriya variety zose dufite nk'ijana cyangwa magana abiri tuba tubitse uruzi ubona ni nyinshi cyane navuga nti ni iyihe ifite amafufu nkayibona ariko amafufu ntahagije ushobora kuba ufite amafufu ariko afite akajumba gato gitinda kwera iyo gutinda kwera nacyo ni indi nayo karakitarisitike noneho nkareba muri za variyete nkashakamo abo nakwita repara ababyeyi nkafata ufite amafufu utanga umusaruro noneho wenda ushobora kuba ufite umusaruro ariko nta mafufu igira noneho ndafata wa wundi cya kindi gifite amafufu hydride matter content nkivange na cya kindi gifite umusaruro ariko kitagira amafufu icyo nta kindi nkora ni ukubangurira ibyo bita kubangurira ni crossing nubwo namara gukorosinga ubu ni indabyo ebyiri mfata indabyo ebyiri wenda hano nakwereka urabona nzanye indabyo ebyiri wenda uru ni ururabyo rw'ikigabo uru ni ururabyo rw'ikigore ndafata hano mbangurire niki hanyuma nzabone urubuto urwo rubuto rero urwo rubuto mbonye ni ukuvuga ko ruba rurimo amafufu rukabamo niki rukabamo n'umusaruro ikiba gikurikiye mba mfite imbuto nyinshi kuko nakoze nabanguriye mbona imbuto nyinshi izo mbuto mbonye ndazitera hanyuma nkavanamo ikindi gihingwa gishyashya gitandukanye na cya kindi byanatangiriyeho icyo gihingwa iyo nkibonye rero ni igihingwa gishyashya icyo gikurikiyeho ni uko icyo gihingwa ngitubura nkagira imigozi myinshi noneho nkatangira igerageza ryacyo nkagitera nkabanza kugikora muri sitasiyo y'ubushakashatsi mu mirima y'ikigo cyacu twamara kuyitera tukareba cya gihingwa umusaruro gitanga umeze ute nkareba umurima ndahinga ngasarura nyuma y'amezi ane n'igice hanyuma namara gusarura nkareba umusaruro nta n'ubwo nawe gusa ndeba n'uko gikura igihingwa gikura gute muri rusange gifite ukirebye mu murima unagikura neza namara kubireba nkazasarura namara gusarura nkareba umusaruro noneho nkapima nkajya nkafata bya bijumba byanjye nkabijyana muri laboratwari nkajya kureba ko bifite amafufu yo hejuru yari nashakaga ayo mafufu yamaze kuyabona rero tuyapima kuri pourcentage turapima twavuga tuti ikijumba gifite cyari gifite wenda gifite amafufu angana gute 30%, 40%, 50% gutyo hanyuma iyo maze kubona ayo mafufu
ikijumba ndakibonye gifite amafufu gifite n'umusaruro mwiza iteka ryose ngomba kuba kumenya ko icyo gihingwa nkoze kimpa umusaruro urenze aba ibyo nakwita para cyangwa ababyeyi natangiriyeho iyo tumaze kubona iyo mbuto shyashya twamaze kwikorera mu bushakashatsi mu kigo tumaze kubona ko mu kigo iyo mbuto yamaze kuba nziza turayifata tukagenda tukajya mu giturage ahantu hatandukanye tugakora uturima nakwita imirima y'icyitegererezo bazita demo plot none tugashyiramo za mbuto shyashya zacu twakoze tugashyiramo na zindi z'abaturage noneho abaturage tukajya tubatumira bakajya bareba uko bigenda bikura uko tugiye zasarura ntwanasarura tukabizana tukabikura tukabiteka tukabaha bagasogongera bakabyumva bakabishima babishima nibwo tubabwira tuti ibi mwabyita ngo iki nicyo gituma uzasanga hari amazina menshi mu gitego uzasanga hari nk'ibita nsasagatebo kuko nyine nsasagatebo urumva agatebo nyine karuzura hari ibita gihinga umukungu iyo ugihinze nyine uhita uba umukungu kiragukiza ayo mazina ntabwo twe tuyaha amazina tuyi ni abaturage bayaduha bitewe n'uko iyo mbuto nshyashya twakoze babonye ko itanga umusaruro kurusha iyo bari bafite numva muri rusange uburyo dushaka imbuto ni uko nguko hari ibice bitatu hari amakuru tubanza kuvana mu giturage ayo makuru tukaza tukayakoresha mu gukora imbuto nshyashya tukayigerageza tukayibona twamara kuyibona tukayijyana mu giturage mu karima k'igerageza n'abaturage baza bakayiha amazina hanyuma ubwo imbuto tukayiha tuyihituga bakaba imaze kuyiha amazina ubwo biba bisa nk'aho biba byarangiye imbuto bagiye mu giturage baba bayemeye mbega ubwo uba uzi ko imbuto bazahita bayitwara imbuto irangiye noneho ngo igezwa mu baturage haribazwa noneho uko umusaruro uhagaze nyuma yaho abaturage bamaze guhabwa iyo mbuto nshyashya kandi bagize uruhare mu kwitoranyiriza itanga umusaruro umusaruro ngo umeze neza cyane cyane aho biba byakorewe mu kigo cy'ubushakashatsi ariko iyo bigeze mu bahinzi ngo biragabanyukaho gake ku mpamvu zitandukanye zisobanurwa na Dr. Rukundo Placide ariko muri make umusaruro ngo uri hejuru ugeranije n'uw'ibindi bihingwa hanyuma mu baturage rero bimeze gute aho mutangire gutanga izi mbuto noneho muratubwira umusaruro bimeze gute ku baturage bamaze kuzishyikira aha iyo urebye umusaruro w'ibijumba ubona ugenda nkatwe hano muri mu kigo umusaruro wacu uburi hagati ya 18 na 40 toni kuri hegitari kubera iki hari urabona umushakashatsi tuba dufite ibindi bintu tureba ko twe ntitwakwemera ko umurima wacu wicwa n'izuba ntitwakwemera ko ubutaka tuba twabanje kubupima iyo ni byose tuba twabikoze umusaruro wacu uburi hagati ya 18 na 40 toni kuri hegitari ni nyinshi uyu niyo bita tubyita on station trials zigira umusaruro wo hejuru noneho twewe iyo tuyimanuye tukabijyana mu giturage umuturage akabihinga nk'uko umuturage nyine asanzwe abihinga nk'uko umuturage nyine umuturage urabona akenshi abaturage bafite uturima dutoya bafite akenshi nta nubwo ubutaka bwabo ntabwo buba bugarapimwe n'amafumbire akenshi usanga bamwe badafite ifumbire nta nubwo banuhira ibyo byose bituma umusaruro ugabanuka ariko muri rusange urebye ku muturage umusaruro hagati ya toni 10 na 25 nkeka ko ibijumba ni kimwe mu bihingwa bishobora gutanga umusaruro kuri hegitari mu giturage ugereranyije ibigori umusaruro wabyo ntabwo ujya urenza burya toni byakabije ntibirenza toni 6 kuri hegitari ariko urumva ibijumba bitanga toni 10 hagati y'icumi na 25 mu giturage urumva ko umusaruro umeze neza hari ikintu mwari muvuze mugikomojeho cy'uko abaturage nange kukibaza mushobora kugerageza imbuto mwebwe hano mu kigo mugasanga iratanga umusaruro mwiza ariko mwayigeza mu baturage ugasanga ntabwo itanze umusaruro ugaragara nk'umwarimu mwabonye hano akenshi muvuzeho gake ko bishobora guterwa wenda n'uko umuturage atuhiye cyangwa atafumbiye izindi mpamvu zishobora kubitera zikaba zatuma abona umusaruro muke kandi hano mwarayihakuye ifite umusaruro aha ikindi nakubwira ni indwara niba tumuhaye imbuto twe yatangiye yagitangira hano imbuto aba ari imbuto nziza idafite uburwayi ariko uko agenda ahinga agasarura akongera agaca ya mbuto akayitera ahandi nibyo mu giturage nibyo abaturage bacu nibyo bakora akongera akayisarura akayitera ahandi iyo mbuto igenda umusaruro ugenda ugabanuka ugenda ukayitera bitewe na bwa burwayi ngenda nkubwira
buri mu giturage ugende imigozi igende ifatwa ifatwa ugende utera imbuto irwaye umusaruro ugende ugabanuka cyo nayo ni impamvu nayo ituma umusaruro ushaho ugabanuka ubundi babyita akenshi kwizo ndwara za mavirusi iyo viral load igenda yiyongera mu mugozi umusaruro ugende ugabanuka igihingo ugende gicika ingufu nibyo bita imbuto ngo yashaje cyane cyane ku migozi hari imyumvire ya bamwe mu baturage bavuga ko badakunda ibyo batubuye ese iki kibazo ntikiri no kubahinzi b'ibijumba ngo birashoboka ariko abaturage bakangurirwa guhinga imbuto ifite akamaro yaba ku mafaranga yaba no ku ntungamubiri ngo hari benshi rero batangiye kubyumva abaturage ntabwo bakunze kubyumva cyane haravuga ngo imbuto itubuye ntabwo iryoha nk'iyambere ntabwo nzi niba iyi myumvire nabyo mu gutubura ibijumba cyangwa mu guha abaturage imbuto y'ibijumba mujye muhura na byose abaturage baravuze ati iyi ni intugurano ntabwo iryoshye cyangwa ntitanga umusaruro ufite intungamubiri nk'uko bakunda kubivuga ubundi urebye muri iki gihe hari navuga hari ibyo umuturage ashaka ariko iyo tunarebye hari nibyo navuga ubushakashatsi cyangwa leta ishobora gushishikariza umuturage iyo dufashe nk'urugero mu Rwanda abaturage bakunda ibijumba by'umweru niwo muco wacu nikomeze ariko nko muri iyi minsi hari ibijumba bifite imbere bifite bita chez orange bigisa n'umuhondo ibyo bijumba kugira ngo akamaro kabyo turabizi murazi ko mu Rwanda ababyeyi batwite abana batoya bajya ku bigo nderabuzima kugira ngo babahe ikinini cya vitamine A icyo kinini ibyo binini ntago tubikora mu Rwanda ibyo binini tubigura hanze dutanga amadolari kugira ngo tubibone ubu rero nkatwe abashakashatsi tugira inama leta yo kugira ngo ibyo bijumba twe dufite ibijumba by'umuhondo birimo vitamine icyo kinini yagiye kwa muganga bagihereza umwana gusa umwe uri munsi y'imyaka 5 bagiha umugore utwite ubu ni uwatwite ariko abandi bana bari aho bane ntabwo bakibonaho twe dufite imbuto y'ibijumba nziza ifite vitamine A ibuye nicyo kinini iyo agiye agateka mu nkono ari wa wundi wagiye ko agomba kujya ku kigo nderabuzima arya cya kijumba ari n'abandi basigaye bakakirya ndetse n'umugabo akakiryaho bityo nk'icyo kijumba twewe tubwira abaturage turabasansibiriza tukabwira tuti muhinge bira bijumba ni ingirakamaro urumva bifite akamaro ku muturage bifite akamaro no kuri leta kuko amadovize baguraga ibyo binini agabanuka urumva nk'ibyo kubibwira abaturage akenshi hazamo ikintu cya resistance akavuga ngo ni imigozi y'imiturana ariko muri rusange ifite akamaro kandi batangiye kugenda babyumva kuko ibyo bijumba bigiye ku isoko ubu ngubu bifite agaciro ugereranyije n'iby'umweru bifite agaciro bigura amafaranga menshi ku isoko ndumva muri rusange ari byo Dr. Rukundo Placide inzobere mu gihingwa cy'ibijumba akangurira abahinzi b'ibijumba guhinga imbuto nziza yakorewe ubushakashatsi uretse ikibazo cy'izuba cyatumye ubu batabona umusaruro uhagije neza ngo hari ikizere ko mu mezi make baraba bafite ibijumba ku buryo buhagije dore ko hari benshi ibijumba bifitiye runini ufata ibijumba byose bagapfa guhinga bakumva ko bafite imirima ingana gutya y'ibijumba murashaka ko bahinga imbuto bakayihinga gute hanyuma bakagira ku kibi njyewe iyi nama nagira abaturage ni uko bajya bakoresha imbuto nziza ivuye dufite hari ibiva hano mu bushakashatsi bikamanuka bikajya ku batubuzi nagira inama abaturage ko dufite abatubuzi bakorana n'ikigo cy'ubushakashatsi icyo nagira inama abaturage ni uko bajya bakoresha imbuto bavanye ku batubuzi bazwi bakorana n'ikigo cy'ubushakashatsi icyo nicyo kintu niyo nama nagira abaturage kugira ngo dukomeze umusaruro wacu w'ibijumba dukomeze tuwuteze imbere kandi bibagire n'akamaro ese ubu bihagaze gute mu wundi musaruro w'ibijumba muri make urebye ko bimeze kuri umusaruro w'ibijumba muri rusange umeze neza urabona n'ujya ahantu henshi muri iki minsi uzabona barahinze ibijumba nubwo habaye ikibazo cy'izuba muri mu gihembwe cy'ingwa gishize ariko ubu ngubu ndizera ko umusaruro w'ibijumba umeze neza kuko imirima ahantu hose imeze neza isa nk'uyu nguyu uri kubona hano turizera ko abaturage mu mezi ari imbere rwose nta kibazo bazameze neza bafite ibiryo bihagije ese muntu abifatiye runini abaturage ibijumba bifite runini abaturage kuko niba atabifatiye bitafite runini abaturage ntabwo babihinga nujya mu giturage ahantu hose uko nanjye mpembwa cyangwa nawe ugahembwa ukagenda ukagura umufuka w'umuceri ukagura amavuta ukagura kawunga iyo ni stock yawe stock y'umuturage
na karima k'ibijumba azakura kuva mu kwa mbere kugera mu kwa kabiri iyo ni stock ye akagira ndi stock azakura kuva mu kwa gatatu kugera mu kwa kangahe stock y'urugo rw'umunyarwanda na karima kongo akagenda akura gradually buri gihe agenda akura ibyarya n'ibyo niyo stock y'umuturage nkuko nangira stock najye kugura ku isoko urumva ko bifite agaciro gakomeye cyane yes na urakoze Reka tubashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kiganiro cy'ukugezaho amakuru arambuye ku bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi ukabasha kwiteza imbere ukabasha kubagira aho uva ukagira aho ugera iki umunsi twagikoreye mu majyepfo y'u Rwanda mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi labo irubona niho twaganiriye ku birebana n'ubushakashatsi bukorwa ku bijumba bakabasha kubona imbuto nziza y'ibijumba ikwiriye kandi ishobora guteza imbere umuturage ku buryo abaturage bahinga imbuto nziza badahinze iyashaje yarangiye idashobora kugira ikibagezaho bagahinga imbuto nziza y'ibijumba ibateza imbere ibaha umusaruro kandi ibijumba bariye bakumva ko hari aho bageze bakumva ko ari ibijumba koko atari bimwe bavugaga bitera indwara ahubwo ibijumba bituma babona intungamubiri ibijumba ni igihingwa nacyo ushobora guhinga kikaguteza imbere kandi kigatunga umuryango wawe ndetse nawe kikaguhembura ubwawe ukagira aho uva ukagira naho ugera mbashimire ko mwabanye natwe muri iki kiganiro mbararikire icyo ubutaha ngena Fulgence Akizwera Imana ibarinde